Ivugururamategeko igice cya 26. Ibyerekeye umuganura na 1/10. Nimumara kugera mu gihugu Uhoraho Imana yanyu azabaho gakondo, mukakigarurira kandi mukagituramo, muzafate ku muganura w'ibyo muzasarura byose muri icyo gihugu, muzabishyire mu byibo, mubijyana ahantu Uhoraho Imana yanyu azitoranyiriza kugira ngo ahabe. Muzasanga umutambyi uzaba ariho muri icyo gihe, mumubwire muti uyu munsi tuje kubwira Uhoraho Imana yawe ko twageze mu gihugu yaduhaye nk'uko yabisezeranyije ba sogokuruza. Umutambyi azakire buri muntu ikibo yazanye, agitereke imbere y'urutambiro rw'Uhoraho Imana yanyu. Namwe muzabwire Uhoraho Imana yanyu muti sogokuruza yari umwaramu uzerera nk'uwazimiye, maze asohokera mu Misiri ajyanye n'abantu bake cyane. Ariko bororokeyeyo bakomokaho n'abantu benshi, baba ubwoko bw'abanyamaboko. Abanyamisiri batugirira nabi, baratubabaza, badukoresha imirimo y'agahato. Turagutakira wowe Uhoraho Imana ya ba sogokuruza, wumva gutaka kwacu, ureba imibabaro yacu n'ukuntu badukoresha imirimo y'agahato. Udukuza mu Misiri ububasha bukomeye n'imbaraga nyinshi, n'ibiteye ubwoba bikomeye, n'ibimenyetso n'ibitangaza. Utuzana aha hantu, uduha iki gihugu gitemba amata n'ubuki. None Uhoraho, dore tukuzaniye umuganura w'ibyo waduhaye kuhasarura. Hanyuma mubitereke imbere y'urutambiro rw'Uhoraho Imana yanyu, maze mumuramye. Mwebwe n'ab'imiryango yanyu muzishimira ibyiza Uhoraho Imana yanyu yabahaye, mwishimane n'Abalevi n'abanyamahanga batuye muri mwe. Uko imyaka 3 ishize, dore uko muzajya mukoresha 1/10. Nimumara kwegeranya 1/10 cy'ibyo mwejeje byose, muzajye mubigaburira Abalevi n'abanyamahanga, n'imfubyi n'abapfakazi, babirire iwanyu bahage. Mwongere mubwire Uhoraho Imana yanyu muti, twakuye mu mazu yacu ibyo twakweguriye byose, tubiha Abalevi n'abanyamahanga n'imfubyi n'abapfakazi nk'uko wabidutegetse. Ntabwo twigeze tubirengaho kandi ntitwibagiwe n'amabwiriza yawe. Ntitwigeze turya ku byo twakweguriye igihe twaririraga abapfuye, kandi ntitwigeze tubigabanyaho igihe twari duhumanye, ndetse ntitwigeze tubitangaho ibiyagano. Ahubwo twumva ibyo wategetse kandi turabikurikiza. Itegereze uri mu ngoro yawe yo mu ijuru, maze uduhe umugisha, uwuhe n'igihugu waduhaye nk'uko wagisezeranije ba sogokuruza, igihugu gitemba amata n'ubuki. Ubwoko Uhoraho yitoranyirije. Uyu munsi Uhoraho Imana yanyu abategetse kumvira amateka n'aya mabwiriza. Mujye muyakurikiza n'umutima wanyu wose n'ubushobozi bwanyu bwose. Uyu munsi mwiyemereye ko Uhoraho ari Imana yanyu, kandi ko muzamuyoboka mukitondera amateka n'amabwiriza ye, mukubahiriza n'ibyemezo yafashe. Uhoraho nawe yabasezeranyije ko muzamubera ubwoko bw'umwihariko bukurikiza amabwiriza ye yose. Azabatonesha kuruta andi mahanga yose yaremye, abahesha icyubahiro n'ikuzo n'ishema. Nuko rero muzamubera ubwoko bwe bwite yitoranyirije nk'uko yabisezeranye.